hari igihe umuntu ashobora kugukunda cyane ariko akagira ubwoba bwo kubikwereka cyangwa se bwo kubikubwira. Ibyo rwose kuko niko muri society cyane umuntu akaba agukunda cyane yanagupfiriye ariko kubikubwira bikaba byarabaye ikibazo. Si uko batagukunda ahubwo nuko afite ubwoba bwo babikubwira. Uyu munsi reka turebe ibimenyetso birindwi ushaka kwereka yuko uwo muntu agukunda cyane ariko akabihisha. Hari abantu agukunda cyane rwose nibyo banagupfiriye ariko bakagira ubwoba bwo kubikwereka cyangwa se bwo kubikubwira. Bamwe batinyereje kishoni, kubabara cyangwa se kongera kugira heartbreak. Niyo mpamvu rero umuntu ashaka gukunda cyane ariko ntubibone vuba, rwose birashoboka cyane. Uyu munsi tugiye kureba ibimenyetso birindwi bigaragaza yuko uwo muntu agukunda cyane ariko agatinya kubikwereka. Wowe icyo usabwa ni ukurikira ino video kugeza ku musozo ukarushaho gusobanukirwa ndetse no kumenya byimbitse, kubera ko ino video irimo inama nyinshi ndetse n'udushya tugiye dutandukanye. Niyo mpamvu rero niba ngombwa ukora ino video ari umuntu bafasha cyangwa se abantu benshi yagiye ifasha, uneshenga kugira ngo nabo bagore kubyungukiramo, dukomeze kubana gatanu ku kandi. Niba munyemereye reka tangire ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere azaba ashaka kuba hafi yawe, nibyo koko. Nubwo wacecetse ariko uzabona aho ashaka kukubona, kuganira nawe cyangwa se kuba hafi yawe, nibyo koko. Abantu benshi barabibona ariko bakabyirengagiza bitewe nuko baba bahora babibona. Gusa ababibona bakabishyira mu kuri nibo bazi akamaro kabyo cyangwa se inyungu zabyo, kubera ko abantu benshi barabibona ariko nabo barakubyirengagiza uko byije nuko bukeye. Ariko kuri nuko iki ngiki ikimenyetso gikomeye cyane. N'ikintu cya kabiri, yibuka utuntu duto duto tukwerekeyeho. Nko mu gihe hari ibyo mwavuganye ariko warabyibagiwe cyane ariko waba kibyibuka kibizirikana ndetse gatanu ku kandi. Umuntu ugukunda cyane yibuka ibyo ukunda, ibyo wavuze ndetse n'utuntu duto duto. Gusa wewe kibikwereka nuko warabyibagiwe ubuntu utanyabitekereza ariko we akaba byibuka neza gatanu ku kandi. Icyo azabikwereka nuko azabikwibutsa ndetse abihereye imuzi byose nta na kimwe yibeshyeho. Naho gatatu nuko azakureba cyane. Iki ngiki gisa nk'aho ari ikimenyetso gikomeye cyane, kubera ko hari igihe amaso avuga byinshi kuruta amagambo. Ushobora kumufata akureba cyangwa se agahita areba hasi igihe umurebye. Ibyo rwose byo cyane, kubera ko umuntu ugukunda akugira isoni cyane ndetse kweza nuko wabitekereza. Icyo gihe wabijyanye n'igihe hari igihe umukobwa ugukunda cyane userukana nk'ahantu agatinya kurya kureba cyangwa se agatinya kugira ibyo akaka kubitewe nuko afite isoni cyangwa se ubwoba. Ibyo birashoboka cyane rwose. Gusa muri iki gihe uzayibona hacya, kubera ko umuco usa nkaho wacitse. Naho kane, arakubaha kandi akakwitaho. Muri Bibiliya haranditse ngo urukundo rugira neza kandi rwihangana. Aho ni Abakorinto 13:4. Umuntu ugukunda yumva ikibazo cyawe akakwitaho ndetse akababazwa n'ikikubabaza. Gusa ibi ngibi uzabisanga cyane bitewe nuko umuco wagiye ucika, ariko nyamara biba bigukundiye wabyubahiriza, kubera ko ni ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Naho karindwi nuko intention yawe izabibona. Hari igihe umutima wawe ubibona cyangwa se ubizi ariko wowe ukabyirengagiza. Si uko ubitabizi ahubwo nuko ubyirengagiza. Akenshi umutima ibintu byose bitubaho ububizi, gusa weho ukabyirengagiza ukajya ku ruhande. Ukumva ngo uyu muntu arankunda ariko ukabyirengagiza. Ukuri nuko abantu bose ntibashobora kuvuga feeling zabo byoroshye, kuko bamwe bafite ubwoba cyangwa se insecurity. Muri Bibiliya haranditse ngo mukundane by'ukuri. Aho ni Petero 1:22. Ese nayo kagiye ikintu nkwibariza. Ukiza kugira umuntu wumva gukunda ariko agatinya kubikubwira, andika yego muri comment niba warigeze kukubaho cyangwa se niba warigeze kubinyuramo. Ariko none mbibuza yuko ini video ikurikiraho izaba ikomeye cyane. Tuzavuga ibintu birindwi bice trust mu rukundo cyangwa se muri relationship. Rwose abantu gushishikariza kutazacikwa, kubera ko izaba ikomeye cyane, zaba ari umuriro. Nk'ibisanzwe ni prince umuragwa. Naho gatanu, ararakara yavuganye n'abandi. Nubwo atabikwereka direct ariko mood ye irenduka kurenza uko yatekereza. Gufuha gato rimwe na rimwe biba sign ikomeye cyane y'amarangamutima. Gusa benshi babimenya kandi ibyo ngibyo aba ari ingenzi cyane. Ariko byiza bamenya, kubera ko ibyo bintu birafasha kandi bikuzuzanya n'ibindi bigiye bitandukanye. Naho gatandatu, arashaka kugufasha. Umuntu ugukunda arashaka kukubona wishimye. Gusa benshi ntibamenya. Niyo mpamvu rero arashaka kugufasha ndetse no kukuba hafi cyangwa se kukugira inama. Gusa muri iki gihe kugirirwa inama bisa nkaho byacitse, kubera ko igihe umuntu inama abagufata nkaho umusuzuguye, ariko ngo buryo utazi ubwenge ashima ubwe.